nzabaho ryari ko mfite inyota yo kuba ngewe nkagira amahoro nkigenga nkiyegurira ngewe ubwanjye ariko nkabona byanga byose nkabona nziritswe ntazi yondi nanagenda nkabona nyobowe nkurikira inzira ntazi ijya. Ese ubu koko nge nzabaho ryari? Bariho muri nge sinjuriho rwose, barangenga se nigenga, barampimbira ibyo ntababwiye bakanzanira ibyo ntabatumye, banzengurutse badatuje, mbese ni nk'inzuki zo mu muzinga. Kagasaku zitururana sinjya amenya ijwi nakumva, ampuriraho yose akankanga, bityo ngatuza nkabyakira kuko ntariho bangenga. Bariho muri nge sinjuriho rwose. Ariko se koko nzabaho ryari? Mana niba unyumva mfasha rwose, umpe kwigenga nkira aka kaga kaza kamboha kambunza. Mbe Mana niba unyumva neza, ca inkono zambu nkizibibiza. Erega Mana numfasha urabizi, uraganje ushobora byose, ntabwo uzapfa ngo nkuzungure, uzaguma uriho iteka ryose. Nta cyari nzagirira ibyo utunze, nta n'icyari nzagirira abawe. Mana yanjye gira ikigongo. Aha, umva nako ngunda kwita uwanjye, kandi abangenga banandeba ntibatuma mbaho nk'uko nshaka. Nemejwe kuri Imana ya Aburahamu, ya Isaka ndetse na Yakobo. Singutereye icyizere, ariko kunyumva banza bigoye. Reka nihamagarire iy'i Rwanda, wenda ubwo nanjye ndi umunyarwanda, idushinzwe twese izantabara, inkiza abanzi batanshaka badatuma ntuza ngo nigenge. Mana y'u Rwanda nzabaho ryari ko mbona baza bampa ibyabo, amakuru bampa ko antera ubwoba, ko ari byacitse bitangwa neza, ko bakomeza kungenga. Nzabaho ryari nitwa ngewe, amazina yanjye ahabwa agaciro, mbe ntirenganya mbohore bose batsikamijwe n'ababagenga badatuma babaho nk'uko bashaka, bakabarenganya batitaye no ku kababaro bazabatera. Ariko se koko nzabaho ryari? Kanizere ko nzabaho ejo, oya nako nzabaho kera cyane, hamwe hazaza ntakibona utwatsi twaha ku isi, imodoka zabo zitakigenda, inshinge zabo zaravunitse, ibyuma byabo byarapfuye, indege zabo zitakiguruka, imbunda zabo zarashaje, ubwenge bwabo bwaragiye. Ese icyo gihe kizagera ryari ko numva nzaba naranagiye, nakiri ku isi narahavuye, barantumye aho ntakunze, batampaye n'uwo mwanya ngo ntegure ubuzima bwanjye, ngo nyuma y'urupfu nzishime. Ndabizi narwo bazaruhimba, urupfu rwanjye ntago bazarwumva, ntibazavuga uko byagenze, niba ari agashinge kabo cyangwa ari akanini kabo, niba ari urusaso rwabo cyangwa ari ubwo bwenge bwabo. Ariko se koko nzabaho ryari? Ku isi ntungura ntabikeka, ko mbona inzunguza nk'aho intunze, mbona ndya ari uko narushye cyane, nibishya kuya nakoze cyane. Ariko ubundi ninde ungenga, ninde ufite isi mu biganza, ninde ungenera uko ndya akangenera n'uko ndyama, ninde ungenera aho ngomba kugenda akagena naho ntazarenga. Mbeko mbona n'ibyitwa ibyanjye, uburenganzira kuri byo ntabwo. Nge nzabaho ryari ngo ngire ibyanjye, mfate imyanzuro yose nshaka, ngenda aho nshaka ninjye n'ibyo nshaka? Ni gute nzabagusha neza bakanyemerera kwigenga, nkabaho nkanjye ntibabe muri nge, simbeho muri bo nkaba uko nshaka? Ngaho namwe nimumbwire, ese mwebwe muriho ku bwanyu cyangwa se bariho muri mwebwe? Ese mwebwe murigenga cyangwa mugengwa n'ababagenga? Ibi ngibi simbikunze, nubwo ntazi uwo nabitura, ariko kandi ndanabirambiwe, nkeneye kubaho nk'uko nshaka. Kuvuga ko ibi ngibi ntabikunze ni nko kwibyarira amazi nk'ibisusa. Mbese ibibazo byinshi cyane, sinabicika sinarara. Ibi ngenda birambiwe rwose, kugeza naho ifoto yanjye ihabwa copyright n'abandi, bityo ikaba itakiri iyanjye, ntaranayigurishije hanze, nkabura isura yanjye rwose. Ibi bizashira nimara kubaho. Ariko se koko nzabaho ryari? Nzabaho ryari? Kugeza naho irarye ryanjye sogokuru yandaze nkivuka, nkakura numva ko ari iryanjye, haje urupapuro ngo nsinye ko nditanze, ubundi nsigare nkodesha. Kugeza naho mpaha ibyanjye, najya kubirya bati stop, banza utwereke aho byavuye, unatanze umusoro ku byeze neza, hanyuma ubone wihembure. Yego rwose ibyo simbyanze, n'igihugu cyubakwa n'abacyo. None ko nubatse byose byiza, abo mbyubakira ni bande? Ko mbafasha ntabarusha itunga, n'abo ndirusha nakabihaye bikabataruka bikajya ahandi, nkabona ababyibuha abandi bayonga, nkabona ababyimba abandi bazongwa, inzara inuma abandi baraza, bikajya ingarana abandi bashonje. Ko bafatwa nk'ibyanditse byera dusoma mu bitabo tukabyakira, tutazi uwabyanditse n'uwo byagenewe. Ariko ubundi nzabaho ryari? Ariko se wowe uzabaho ryari?
aho Imana twumva twese ngo yaraturemye si yo batubwira. Baraza neza bitonze bakatuzonga bakaturaza bakatubunza amasinagogi ngo nituyambaze izadutabara. Iyo aba bana duhaga iya nyayo. Bafata izo barema bakatubeshya bakaturemya ngo nizo nziza. Imana bandika niyo dushaka ntabwo zihuye baratubeshya. Barema izabo bakazandika bakatuzanira ngo nidusome ibyo zatuvuzeho bwahehe ko ari amarenga. Tumara kubyumva bakatureba bakazunguza imitwe bati idiot you are, you can't even make your own judgment. Imana ntibaho mwabyohewe. Ariko subundi reka badutuke badutokoze niba tutariho turaburana iki? Ko batwishe duhagaze dushinze ibirenge nk'imishingiriro y'ibishyimbo bashingura igihe bashaka bakayicana igashya yose hasigara ivu bagatema iyindi. This is not fair. Kuki inyungu zabo zitubuza kubaho? Ni kuki badatuma duhumeka baduheza umwuka bataduhaye? Barikunda bogatsindwa. Ariko se tuzabaho ryari? Ubu ngubu koko nzabaho ryari? Reka nze ntangire nireme ndebe niyuburure mve mu nkosha ntangire ngende nsiga ibibwana nguruke cyane nsiga ibisiga nige kubaho nkanjye ubwanjye. Ayiwe, ibi nabyo nsanze bitakunda nagurukira mu kihe kirere ko bakigize icyabo burundu. Nziruka se nkatire hehe ko bacukuye ibyobo byinshi ntamenye ibyo ndi bugwemo. Akaje karemerwa abantu banjye niswe ingegera batantunze nabaye inkende nta murizo nabaye ruvumwa ntacyo nabatwaye. Namenye ko ntateze kuzabaho neza bavuga batavuga birabareba kuko nasanze ko baho kwanjye ari ukumenya ibinyubaka bituma ntuza nkamenya ibyanjye n'iby'abandi nkabisotora. Kubyo ntawe uzaza mbeshya ibyo ntemera nkabitumura ibyo nemera nkabifureba. Ubundi nkagarama nkivugisha nkaganiriza umutima wanjye nti mbese uranyuzwe umutima wanjye? Ndabizi neza uzansubiza uti ndanyuzwe cyane ndi uwawe uriho muri njye ninjye moteri sinzakuvamo utarabishaka utaranagera ku cyo warose. Njyewe njyenyine muhamanya neza abandi bose barakubeshya. Ese nzabaho ryari? Ni ryari ijoro rizabura abajura ishyamba naryo nta biruri inkotsa zabwa ntitwumvikiriye ngo ni inkunguzi ubwo karabaye? Ni ryari inyange zizatora uburongwe ku nkoko? Ni ryari imbyeyi izabuza nyirayo kuyikama ngo yigenge? Ni ryari aka karere ka Gatsibo ndeba kazakora ku Kivu tukajya twoga? Ni ryari umwanzi unyanga cyane azazi iwanjye akabimbwira? Nako ibi mbyumva ijoro n'umunsi. Ahubwo ubanza ikibazo cyanjye mba ntibuka n'ibyabaye. Comment je peux quitter le monde sans mourir? No jamais. Ibi ngibi birandenze ndataguza ngo ngeri yonjya ariko yamuha ko mbona njomba njogora nkajanjagira nta nkurira akajagari mu birenge aranjagaraza ntabuze byose. Nta kibazo ya nanjomba ariko ninjirije biro nanjye nzaza mbajage mbajujubye muzajya mwanjwa munyijundike muzanyanja ariko nzakomeza njigije kuzagera ijuru ribatabaye. Ese icyo gihe kizagera ryari ko aribwo nanjye banza nzabaho? Ese kuko nzabaho ryari? Ariko se wowe uzabaho ryari? Ubonye n'izi ntyoza zanjye zinkwame zinyirande zinyigarike zindangaze ngire ngo ndakunzwe kumba ibyahe amenyo yazo ashinyitse cyane nk'imikaya y'intare ishonje. Ariko se ubu koko nzabaho ryari? Nzabaho ryari ngo bareke ko baho muri njyewe bo kababara amajya n'amaza bo kabuyera bakabebera bo karenga gahinga ndeba hamwe mbareba nka n'abacira nitu. Iyo mbise abagome simba mbatutse mba mbahamagaye mu mazina yanyu mwandetse nanjye nkabaho neza nkareka kwibaza nti nzabaho ryari. Reka nigenderana n'abareki ibyo muzantuka byose namwe kubera agahinda mwanteye nimunanyerera nzababwira niko mamusosi wandagara.